oya ni keza ahubwo se rero nyine ubwo ngubwo amakuru ndatekereza nyabahaye dore nanjye musanze maze kwitegura ngiye mu kazi nabaherekeza se nta kibazo se bidutwaye ni telefone yanjye reka mbaherekeza ubwo ngubwo wenda ningira icyo mfata uzatubwira dore na televiziyo no kumana we swansuzugura gase oya naho nzongera nzababwira telefone rwose kandi nanjye ningira amakuru menya nzakubwira yego rwose no nzabamenyesha aho musigara mugende rero amahoro Imana ibarinde yego ubwo utaha muzagaruka mu nsuri yego sawa bye Yesu we Mana nyagasani we ibaza uriya mugore wawe iyo asanga ndi kumwe nawe muri iyi nzu muryamye ku nda turi muri Snapchat noneho yari kunkata ijosi yari guhita acomeka reba icyokere urafite ubwoba bwinshi mama keza Imana ishimwe ndamurokotse nta n'ikindi byazigera naho baze we hano kuri ko kamite ngenda aho turi hano biziki reka nkiri kagende ese mwereke genda neza ariko buretse kagende batagaruka ntabwo uri kubona ko buretse ugende kuri telefone ubazire be batakubona nko guturuka aha ngaha ndabizi ko nta kindi nakora ariko umutima wanjye uranshuka ndabizi kuri papa ariko teta uzi ko amafaranga nakugurije mu rugo yateje ikibazo sinkiryama niyo nyuro ndakubwiza ukuri nabuze icyo mvuga nabuze icyo nakora ukuntu hanguhaye umbwira ngo nzayaguha vuba nanjye regura ndenganya uko nabipangaga ntabwo ariko byagenze ariko ari kugerageza nyine sinakubwiye ukuntu byose byagenze niyo mpamvu usigaye ubona ngenda mfite isoni pe n'ubu ngubu duhuye numva nahita ngasubira inyuma ariko pe ndi kureba ndi gukoresha ibishoboka byose nkareba nyine uburyo nabigenza kandi ukomeze umbwirire umutware pe mubwira iki nyine mubwira iki ko adashaka no kumva ijambo ry'ayo mafaranga arinjira amafaranga yanjye ajya nko gukenera nk'ikintu uwe amafaranga iyo utayatanga ntabwo tuba dukemuye ikibazo iki n'iki sinshaka gutinyuka mwaka amafaranga genda ubwire wayagurije ayaguhe none ngo mubwire mama Ken ukuri nta gahunda yo kukwambura mfite cyane ko muri abantu nungutse pe muri abantu ntifuza kubura mu buzima bwanjye sibyo nta nubwo kuba mbafitiye umwenda ari ibintu bihaye amahoro umutima wanjye wenda icyakugeza mu mutima wanjye ukareba ukuntu nyine nanjye mba nashoye nabuze n'inzira cyane ko numva nta n'umwenda ngomba kukugirira windeba gutyo n'umujinya wibuke ko turi inshuti kandi sinakwambura nakimuka ariko mama Ken ukuri sinabikora cyane ko inkorera n'Imana sinshaka gutukisha izina ry'Imana nkorera sibyo cyane ko no muri Bibiliya handitse ngo ntitukagirana undi mwenda uretse umwenda w'urukundo wenyine niko umukozi w'Imana Pawulo yabivuze cyane niyo mpamvu nanjye ntifuza kugira undi mwenda wose mbagirira cyane ko muri abantu beza kuri njye mwantabaye ndi mu kibazo murahankura pe kandi ndanabashimira twaragutabaye waranyirukiye ubabaye ndagutabara kuko nkuko ubivuga ese ubu njyewe nta kintu na kimwe wakora basi nanjye ngo ntabare ubu nta na kimwe wakora mama Ken uvugishije ukuri ugatinya Imana nta kintu na kimwe wakora nanjye ngo ntabare urugo rwanjye ko rugiye gusenyuka hejuru y'amafaranga naguhaye koko teta wivuga ngo nta na kimwe nakora ndi gukora ibintu birenze kimwe kugira ngo ndebe ukuntu nakikura mu kibazo dufitanye ariko tekereza ukuntu nakundaga kuza mu rugo iwanyu narazaga nkakuganiriza ibibazo mfite ukangira inama nkaruhuka ubu ngubu ni njyewe koko wanze kuza mu rugo ni ukuri ndi gukoresha ibishoboka byose wowe wakoze ikigutabara kumbwira ngo mpa amafaranga ngo nyuma y'icyumweru kimwe ngo ndayagarura none reba igihe gishize ngaho tekereza igihe gishize ese natwe rega amafaranga niyo tuba dukoresha niyo abadutunze
ntugire ngo ni amafaranga yo kuryama mu nzu umugabo wanjye akaza akora n'ak'amafaranga ya buri munsi ibihumbi 500 teta ubu kuko nta n'ukuntu wabigenza ngo ugere n'ibihumbi 200 ugere n'ibihumbi 100 basi unyereke ko nawe uri mu kintu cyo kutwishyura basi mbone ngo ubushake ufite n'ubu ngubu ubu se tuvugane ko igihe cyose gishize nta n'ibihumbi 100 urabona nta n'ibihumbi 50 urabona nari nzi ko nunguza ari amafaranga aribwo nzaba nkemuye ikibazo cyanjye ariko burya niyo banki yakugujije hari inyungu iza kuri banki itagwa ntabwo nanjye nzayabona nyine reka mbanze ndwane no gushaka amafaranga ari kubura maze nawe nzahita nkwishyura nta kibazo rwose nta kibazo ubwo ndabimenyereye oya mama Kemba barira basi winyana ariko reka nkubwire ikintu wankoreye si cyiza uri umudamu mugenzi wanjye narakwitangiye nawe kirageze unitangira sibyo kugira ngo urugo rwanjye rusenyuke ubu se koko naguhaye nkwanga nukuri ntabwo nyanga pe ikibazo cyose nticyakemutse ntabwo kirakemuka neza ariko n'icyanyundaje ngikemure pe hamwe no gusenga Imana bizakunda Imana yanyu rwose mama na harimwe na rimwe naho muyitukisha oya Imana nakubwiye ngo uzumbwire ngo nguha amafaranga utazi naho uzayakura niba waruzi ko nta nzi ko wagira ngo wirengere ako kanya gako kanya barureke kumbwira gutya nukuri amafaranga yawe pe nzayaguha nta nubwo mpakana ko nyagufitiye kandi warakoze pe waramfashije uzi ko ari amafaranga niyo umuntu yakurikira nta nicyo yakumarira oya make wivuga gutyo ko ntago nshaka kuyandikira ngiye bura nayakurekera ari amafaranga ntabwo ari inkunga wanteye ari amafaranga narayagutiriye mfite ikibazo kandi warakoze kirakemuka nanjye rero reka mpereza akanya gatoya nyine nakubajije ubu nk'ubushake uri kwerekana kuri gushaka kwishyura n'ubu ubu igihe cyose gishize iminsi ishize wabuze n'ibihumbi 10 ngo uzungute mu make kuri wamwe na dore basimbashe kubona ibihumbi 10 akira hasigaye 490 so mubyeyi we ko nibyo bihumbi 10 mbibona ari ibibazo nkemura tubyihore ndumva ufite ibibazo byinshi Naomi. Karame. Ndabona wazindutse se. Aha, nagerageje bose. Ndasana nditegura kujya muri sport ariko sinanenze ko amasaha wabyuka. Wasanga ari gahunda yawe y'inusu. Y'amasomo ushaka kurwana no kugenda wabikemuye. Cyane. Ahubwo warakoze cyane ntago bigaragara ahantu hose ntago abantu bose bagira umutima mwiza nyine ndashima ko waramaga ushye nyine waranyemera kujya kwiga narabyishimiye cyane ko nyine nabo dore abashitanye bakamwe ntago bo bajya babemerera nyine no kuri uruko ngiye bitavuga ati nyine mutanimva nk'umwana wo mu rugo buriya rega nubwo ukora akazi kameze gutya ko kudufasha imirimo nk'ingi y'amasuku n'izindi service wenda za kwizine n'ibindi bitandukanye still ubukiri uri umuntu kandi ukwiye kubahwa sibyo kandi ukwiye kuba wakorerwa nawe byiza bigukwiye kubw'ibyo rero mbona ntabyo kudushimira cyane niba warabisabye tukabona ko wabihuza na gahunda zawe zo mu rugo kandi kugeza ubu ngubu mbona nta kirapfa rwose niho ukuntu uba wazindutse byose baze kubona birangije namaze gukoropa namaze icyayi kino kumeza nyango wakibona yose nanatetse mbishyira muri noza ndabipfurika Neza ubwo nuko ndapfurika nono sasa naza kuryana ubwo bitahuze oya ndabipfurika kuko babigishushe ko niyo byakonje bitatu bishyira muri oven muri ya microwave noneho nkabishyuza amabuja nyine akarya no muri byayi metere munsi ariko ndishimye maze kugera kure hari nyinshi namaze gukora kumenya nyine ko ibitambaro batangiye kubinyigisha ibindi twize nibikira gupima abantu ukamenya nyine metero z'umuntu yambaye namenye ikindi namenye ubundi kwiga gukora ijosi no bugeze kure ejo cyangwa ejo bundi buriya n'umwuga ushobora kugufasha guhindura amateka y'ubuzima bwawe igihe cyose waba ugize gute ubyerekejeho umutima ukabikora
ufite intego Yego. atari uva ngo ngiye kwiga gusa uvuga uti nindangiza nzakora ibi ngibi nshobora gusaba akazi muri atelier nkazava kugusaba akazi nanjye nkaba nagura ibikoresho nkikorera ibyanjye niyo gahunda ngenda rusi twadufitanye iyo kugura ibikoresho noneho ngo tukazajya tubadodera ukatubwira ati Naomi Karame mama Keza ashaka kumudodere ibubu hatanyishyira aho ngaho dodera costume sha ikahitiza aho ngaho kandi nzajya mbahenda shaho nzajya mbahenda cyane yuko nanjye narabyize byaramvunye uko mbona bise saa 9 ngiye mbyuka saa 9 nkakora kugira ngo byibuze saa 2 nanjye mba ngeze mu kazi ko kwiga ya mafaranga twari twagutije nabonye warabisoje nukuri aho ndakomeza ngushimira Imana izakomera umugisha nukuri ni ibintu by'agaciro kindi kandi ngiye mba numva nyine buri muntu wese ukoresha umukozi wo mu rugo yajya abaha amahirwe atanga amahirwe ku muntu akoresha mu rugo turatwe tuba dufite impano rega birumvikana niba se wamaze kumenya gukoresha se wamugana ubwo ni impano yawe ni impano yawe buriya umuntu ashobora kwikaniramo ibintu bitari ibye akabikora nabi nabivanemo n'umusaruro ariko iyo umaze kwisobanukira ngo ngiyewe imiterere yanjye ni iyi ngiyi nshoboye ibi ngibi ntakabuza utera imbere umva Mana ndasaba Imana Mana mfashe mu myaka iri imbere byibuze niba ari 3 cyangwa ingahe waneganyirije nzabe ngeze kure bavuga ngo umujye kwa Naomi atoriye Naomi atoriye ufite target yo kuzakora atoriye yanjye Naomi atoriye ni atoriye ari numara kubimenya neza n'ubundi dushobora no kugufasha urabona hari ahantu mama Keza akorera yego umuntu ashobora kugufatiramo icyumba ahantu yego tukaguterekeramo imashini mana we urumva ugakora rwose ukoze cyane ndashaka none musa ngwene na cyapa yakiri ifoto yanjye nyine nzabimeze ngo nyine babone ko nyine ndi umuntu urenze winjiremo ngo bashyize ifoto yangu ufite umeze gute hanyuma si byo bisobanuye nyine kugira ngo bagire gute batrakte abakiriya bavuga ati umuntu udoda umeze gutyo gomeza ate ubwo doda te bazata bana ahita binjira yego urwenya rwa ntago rujya rurangira ko ndatumenya babiri rero ugumye ubikore neza nitubona ubikora neza natwe kandi ikibazo uzajya ugira muri iyo masomo yawe na nyuma yo kurangiza ntuzatinye n'ubundi twegera yaba agiyewe yaba mama Keza hanyuma tubwire turebe uburyo twagumye gufasha gumya gutera intambwe murakoze cyane sawa rero ngasoze imirimo yawe utaza gukerera yego bana we barishimye tetawe ngaho mbwira ndakumva nyine mama Ki nari nagize isoni pe zo kuza ariko bitewe n'ukuntu nyine cyagiye twahuye ukambwira nabi ufite umujinya undakariye nari nabuze aho nahera pe ariko ejo bundi nyine nyuma y'uko duhe cyagiye wa munsi duhuye neje rega wishyira nyine rega byaranshanze bato ko bigucanze kare mukobwa nyine reka mbikubwire cyagiye nyuma y'uko duhuye nahise mpura na papa Keza ndeba ukuntu anyakiriye neza mvugisha neza ambwira ukuntu nyine cyagenza hano akambwira nabi yari umujinya ariko nyine ko nta kibazo arongera arambwira ati nzagaruke mu rugo numva nta Keza ntiyakwishyuza amafaranga ye nukuri twarahuye njye nari nanamwirengagije kubera isoni arangije arambwira ati teta kuki unyirengagiza nyine ambwira n'amagambo y'Imana arambwira ati nta mpamvu yo kunyirengagiza arambwira ati nukuri mu rugo uzongera ugaruke udusure nyine turatandukana yari ari muri siporo gusa nanjye nk'umuntu nyine mama Ke nahise ntekereza navuze ati abantu nk'aba ngaba kumva nahura n'umuntu w'umugabo nk'uyu mba afite 500 kandi babikoresha ntafate n'urushyi wenda ngarunkubite ntananteza abantu cyane ko muri uwo muhanda hari abantu wenda abanyita n'igisambo ubundi rero nyine nkabona nyakire neza nanjye mbitekerezaho nk'umuntu ndavuga ati aba bantu n'ukuri ntago nabatakaza ubwo nyine hari mushuti wanjye twasenganaga nahise muhamagara nyine mubwira ukuntu ikibazo kimeze
kuse ko ndeba uko ngo ese uri kumbwira se ndi kukumva nyine nyine nahise muhamagara mubwira ukuntu njye nawe byagenze mubwira iby'amafaranga yawe bya banki nyine antega amatwi pe nawe reka nkubwire baretse gato tutagiye kure teta buriya hari ikintu muba mutazi igiki iyo umuntu afashe amafaranga akaguha nuko aba akwizeye yewe byongera nta mafaranga anakuriye sibyo ni icyizere mba nakugiriye cyane cyane ko ari amafaranga naguhaye yaraye umugabo ntabibajije umugabo ndikora ndagenda ndayafata ndaza ndayaguha umbwira uti ni umunsi umwe nimi ibyo twe kubisubiramo ibyo twaganiriye njye nawe urabizi uragenda uterera hagati mu ryinyo biriya bigaragaza ko nta bushake uba ufite kuko njya sinibaza mu gihe kiba kishize kingana gutya umuntu yagize ubushake na senkani wayabona erega n'ubundi uhaye umuntu amafaranga ntabwo waba witeze ko azagaruka nk'uko wayamuhaye ariko kugaragarije ubushake bw'uko ari kuyagarura gake gake nawe waryama ugatuza kuba rero uvuga ngo twarahuye nkubwira nabi ahubwo buriya ntabwo nakubwiye nabi njye icyakubwira nyine urututu rw'aya mafaranga aho rungeze none se kugira uti ni naragize isoni zo kuza mu rugo rwanyu n'ideni mbafitiye ubu noneho ko waje isoni zashize erega ntabwo nyine ari uko ndabona wa mushuti wanjye ari no kumpamagara nta nubwo ari ukuvuga ngo ni uko isoni zashize nibyo nari nkirimo kukubwira nuko uhise nawe umbwira nta nubwo pe nawe kirirwa nk'ubureminga ngo ngucire urubanza ngo warantunganyije pe birumvikana wampaye amafaranga noneho uyatwaye umugabo atabizi urayampa pe warakoze nibyo nakubwiraga ngo nagize isoni zo kugaruka nibyo by'uwo mugore nakubwiraga w'umushuti wanjye namubwiye nyine ukuntu ikibazo kimeze nyine nk'umuntu wanjye mubwira ukuntu kose byagenze ukuntu wamfashije ukuntu wangiriye mu kibazo n'ukuntu urugo rwawe rutameze neza bitewe n'ayo mafaranga wampaye aranyumva arayampa sinari gutinyuka kuza ahangaha ntayazanye kuri telefone nibyo ari kumpamagarira ngo ambaze niba nayazanye byagenze neza ubu ndayafite kuri telefone ari 500 gusa ikibazo mfite sinzi ngo ninyaguha urohereza gute amafaranga yazanye singi uyu amaze kumpamagara na message nayikwereka ubu nje kuyaguha amafaranga yawe ariko dukomezanye ubushuti bwacu ntibuhagarikwe nari amafaranga n'ukuri ndakubwiza ukuri urakosa kirabo mana tetawe yabawe nukura amafaranga yawe ntabwo nayatwara sinagusenyera urugo n'ukuri mana yanjye urakoze mana we uruhuka wumve ko nta kibazo gihari mana uri mu ijuru umve ko ngushimye nanjye ndimo ndayishimira pe teta amafaranga yarankuzeho pe amafaranga sinari nkiryama ndabyumva n'ukuri hano nta muntu wari ukishima kubera ari amafaranga kibaho wiye ubwo ndumva narira wasanga utaranabyizera urumva mbwira nimero mpite nyashyiraho niba ari kuri banki tuyohereza umbwire umva nanjye mama ke ni ukuri si we wenyine wari ubuze amahoro kubera aya mafaranga urebye ukuntu nirirwaga numva ntazi ukomeze ahubwo wowe ko uyu muntu dufitanye na gahunda oya banze kamande nkubwire ikintu teta urakoze imana mwijuru guha umugisha wongeye kunyubakira umuryango urakoze nawe ni ukuri basi wongere umfate nk'umuvandimwe wawe birandenze pe ndumva nishimye ahubwo nimero ndi buyashyireho yashyire kuri ya yindi yanjye tujya tuvuganira ya yindi yawe yego Oui,
cyane bwo ntihagera ariko mfite umunaniro udasanzwe pe. Oya ejo nzahagera kare duhita tubisoza ntugire ikibazo. Sawa rero umugoroba mwiza. Okay. Ndiye. tumaje rya Mugana mukanya. uraza ntunavuge akora ukuntu ubunyambira umunani wose ubunturaho meze neza buri hote niwe naburaga kugira ngo byose bibe byuzuye. urambonye rero utanura hasi utanura hasi banza wiyambure ukuremo ishati urinda hano hagire neza nyine kugira ngo wumve utunganye we ntabwo ubona ko uri we wiboshye sheri rero ngufitiye surprise Ni byose. Izo surprise zawe. Izo surprise zawe za buri munsi. Ejo bundi rora nunguye kuri kakandi. Nawe baba keza. Azajya ngo ni bimwe byawe. Baba keza arategura pe. Ngufitiye surprise. Abo wasanga uri serious hari. For ahubwo. For. For it is. Ubuze nabwirwa niki? Hari umuntu usa kumera kawini. Subwo wafuye. Cyangwa nawe kanguri. Ko ariko ntahirukana. Oya ntabwo ari cyane no kumwe. Nta nubwo ari kijyanye no kumwe. Sorry tukunyicira amatsiko. Subwo wafuye. Ntese mvura ibiki? Ashirwa. Njye wagiye bireka ko. Wagiye bireka. Wafuye surprise ngufite. Wagiye bireka. Wafomboje. Kanombe. Fora nubifora. Ikintu nkeneye muri no minsi ni igikira. Amasengero yanjye arashaje. Wasanga ngo resengere. Ntabwo ari byo kwambara. None se nibyo mu gifu. Ntabwo uzi gufora. Rero aretse kunyisha amatsiko. Cyari mwereke. Ko bita surprise yanjye. Muzo kuryama. Haramekera. Ko numva nandi kintu kiri. Ese hano hari biki? Hano wasanga wamfashe umwana ugabushyiramo nk'ubushokora. Hano hantu harimo ibintu bihenze. Sanze ari ubwo bucokorete bwawe. Ese nayiki. Arabizi ko ufite akakiriza muri no minsi. Abanda gutunguye ngewe. Umuntu gwaka gift n'indera. Nkabanda gutunguye. Ayi nayiki. Aturutse. Nayiki. Sinate rwose. Wari ubyiteze ko ntibukubite iyo surprise. Nagaye. Turararengaho ya bibi. Nyine mbwira gice amasiko y'amafaranga yavuye. Mujyanama yanyishyuye. Nagiye kubona mbona arahingutse. Ati mubwira ati nukuri, ati nakuye n'umugabo wawe, ati ambwira ukuntu, ati mbona ntambwiye nabi. Ati nawe ndavuga ngo singiye guhemuka muri uyu muryango. Ati ndavuga ngo reka nkoreshe ubwabaga nyine arambeshya. Ndavuga nti mbeshya ariko yandi nta kibazo. Kashiza. Aba yanyohereje kuri telefone. Niziko yamayari likidi. Nawe nari kuri telefone kugira ngo mweke ko amafaranga yaje. Ese njya kuyabikora ngo ari inote ya 2. Tajya kuyabikuza. Ndavuga ngo nuza ndakubwira. Nziza ndagutungura nawe wumve. Ni surprise koko. Ndibuka ko nanjye uko nayasize gutya muri turiwari gutya. Ari muri envelope. Uravuze uti yana nubwo ari kuri telefone. Ndakuramo. Nabaze nyamuhemu. Nyashyire abdere ni gutya nana nayi nishyira gutya n'ubundi. Ariko aya mafaranga twe twarahebye. Imana igira neza ni Imana yiye. Imana ngiye kutwubakira. Hari igihe twabayeho turebana. Wenda kuzana jisho ribi ngo nasesaguye umutungo ngo w'urugo. Simundira umugore wanjye rwose. Siba yampaye amafaranga yawe. Ushaka umugore ariko reka nkubwire ikintu narahiye.
mu buzima bwanjye dore nzarinda njya mu nda y'isi nzarinda nta muntu ngurije nongeye kugurira amafaranga ndabizi ko nta kindi nakora ariko umutima wanjye uranshuka ndabizi kuri papa